Ni Kalisa Rashid hari byinshi biri kumuvugwaho Jonathan Ifunga Ifasso nawe hari biri kumuvugwaho ni chipe ya Rayon Sport muri rusange. Wewe cyusabwa no gutega amatwi iki kiganiro cyose kugira ngo usobanukirwe byinshi kuri izo ngingo z'ingenzi nkuhereje. Reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV show ni TIG tura muzike kandi subscribe kuri channel kugira ngo ibiganiro tubageza umunsi kuwundi bitazajya abigucika. Kalisa Rashid mu kanya gashize aje kuba yerekanwa mu ikipe ya Rayon Sport. Abenshi bagiye bakomanta ubona ko bamwishimiye, abandi bakagenda bagaragaza ko nta birenze kuri Kalisa Rashid, ariko ntabwo abantu bashima kimwe. So ni ukuvuga ngo nyuma y'uko Kalisa Rashid ashyizwe mu ikipe ya Rayon Sport, abenshi bagiye bakomanta binubira umwaka umwe ikipe ya Rayon Sport yakunze guhereza abakinnyi. Mumfashe cyangwa se munyemerere turebe ese ibyiza byo guhereza umukinnyi kontra y'igihe gitoya nibi byo guhereza umukinnyi kontra y'igihe kirekire nibi. So ni ukuvuga ngo niba usinyishije umukinnyi ukamweza kontra y'umwaka umwe, birashoboka kaza mu ikipe umusaruro wari umwitezeho nta ugaragaze. Icyo gihe iyo atawugaragaje ukifuza kumusezerera, biragufasha ntabwo bigusaba kwishyura ibya mirenge. Murabizi nk'uwitwa Tamare ni umunyezamu benshi baba discussing bavuga batuye akagombye kwirukanwa muri Rayon Sport kubwo kuba afite kontra y'umwaka umwe. Ntabwo byabangamiye Rayon Sport cyane kurusha uko yaba afite kontra y'imyaka itatu. Rayon Sport birashoboka ko igende hereza abakinnyi kontra y'umwaka umwe kugira ngo igende irebe. Murabizi neza ko muri iki gihe kugenda havugwa bamwe mu bakinnyi batari kugenda bitwara neza, bishoboka ko bashobora kuba banirukanwa. Icyo gihe bagiye kwirukanwa bakareba kujyanye na kontra, ushobora kumukubita kontra y'imyaka itanu bikazakuvuna umwishyura w'imyaka itanu kandi atayikinnyemo. Ako kandi birashoboka ko Rayon Sport iba yagize gute yakarebyeho. Reka twigendere ku witwa Jonathan Ifunga Ifasso. Ngira ngo uyu ni umukinnyi ikipe Rayon Sport yasinyishije. Ni umukinnyi byagiye bivugwa ko atari kugenda agaragaza urwego rushimishije, abenshi bakagenda basaba ko yakagombye kuba yirukanwa n'uwitwa Esenu. Mu kanya gato bije kuba bivugwa ko uyu ashobora kuba yarekuwe n'ikipe ya Rayon Sport kubwo kuba hari ibyangombwa bya passport atujuje. Niko inkuru iri kugenda itangazwa, turakomeza tuyitohoze turebe ibiyihishe inyuma. Wowe icyo usabwa no gukanda iyo subscribe kugira ngo ayo ma breaking news atagucika. Kalisa Rashid muri Rayon Sport ni byiza cyane kuri Rayon Sport kuko ni ikipe ari kugenda igaragaza impungenge hagati iby'umwihariko ku munani ndetse no ku icyenda, kandi uwitwa Kalisa Rashid ni umukinnyi ushobora kuba yajya kuri iriya myanya akaba yahakuvura neza nta mpungenge kabisa. Right, na makuru tugenda tubagezaho umunsi ku wundi, na ma breaking news tuba tugenda tubatangariza, nandi turagenda tuyabagezaho gatanu kuri gatanu. Icyo usabwa ni ugukanda iyo subscribe kugira ngo udacikanwa.